reka ngo nkubwire urabona ko abantu bakunda kuvuga ngo sexe ngo iraryoha ngo ibiki n'ibiki ukumva abantu babisariyemo cyangwa se abana bo sinzi n'ukuntu bariririmba ngo kumva ngo bafite ubushyuhe ibyo abantu bita ubushyuhe 14 nafashwe ku ngufu n'umuntu twari duturanye gutya. Byagenze gute? Sha yaradushuze turi utwana twinshi turimo dukina mu muhanda atwinjiza iwe mu nzu. Umva ibi bisekwa nk'ibyiza. Oh my god. Pardon. Yes, what's up everybody? Ni Orphe Bayo nk'ibisanzwe, ni Irebe TV, ni Daily Play nk'ibisanzwe. Dukunda comments zanyu, ibitekerezo byanyu. Nizere ko mumeze neza kandi tugakomeza no kubahira ibintu kugiye. Right, so uyu munsi rero nkaba ndi kumwe n'umubyeyi arasa kutwibwira neza cyane. Reka tumuhe ikaze. Karibu. Tigura neza. Umeze neza? Ego. Amakuru. Sha ni meza. Comment ufite ka morale se uvuye? Morale? Mbe gushaka isoko hano hafi. Muri iyi nyubako yanyu kandi ndaribonye. Okay. Yagenze neza n'ibyakugoye? Fresh sinari ngwerutse Orphe. Kabisa. Imyaka myinshi guhera nka 2006 numva hariya bura ni 2006. 2006 icyara cyane. Numva ko tukubitanye nigendera dore ibintu nzanye taza kureba icyo biza kubyara. Nagomba kuncika ariko nacyo bire turaza gushara sanitizer mu kanya ntugire ikibazo. Sha Orphe amakuru imeze cyane. Abandi se baraho hano se hano naho nta kibazo. Hano ni mwirebe kabisa. Irebe kabisa. Irebe buriya harya mu gifaransa bagita nénuphar. Uri kuvuga ibyo kumazi se? Irebe ryo kumazi none undi mwagitiriye iki? Irebe dufite irindi zina za kuza kubyira. Naza kurimbyira kubikubwira. Ntavuga kubyira. Shaka warabaye igitarama mu majepfo. Reka tuduge ku ijambo mugani baba bashinga nta. Watubabwira uyadukurikiye n'ubundi Irebe. Abantu n'ubwa mbere nje kuri Irebe kandi nabwo nje brusquement niba ariko nabyita birantunguye ariko nyine ubwo abari basanzwe bayireba batari bambonaho nababwira ko Mugwiza Jerry niko nitwa. Mugwiza cyane. Ubundi Jerry ni Geraldine. Warahinye tubuti ni. Ni ngakumwe kwa Jacqueline witwa Jackie. Okay. Beatrice akitwa Betty. Bagiye bahari benshi ba Donna ba Dede ba donc ntago turi muri siècle yo reka ngo ibintu bikurushye. Uragenda ukagacamo kabiri ba Rebecca bakitwa Becky. Bityo nyine bakagenda bakuramo bashakamo akantu koroshye. Nanjye niko nabigenje nshakamo akantu koroshye. Nkaba ndi umuvuzi. Ntabwo wari ubizi? Oya nari mfite amakuru ko neza nagira ngo nze kuza kubyumva neza uburyo usigaye ubona. Ni mucanganyiko. Ni ukuvuga ngo ndi umunyamakuru ubundi muri kanuni se niko babyita. Muri nyirizina ubundi ndi umunyamakuru. Yego. Mu presenter ariko buri munyamakuru rega sinzi wenda mu Rwanda aho turabihuza kuko byose bijya kumera kimwe. Journalist na presenter bisa naho bitandukanyemo gato ariko twe ntabwo tubitandukanye. Ndi umunyamakuru ariko wibanda cyane ku bijyanye na ngiye kuvuga entertainment. Gushyushya rugamba. Donc presenting animatrice. Ndi animatrice de la radio et TV ubundi niwo mwuga wanjye. Hanyuma ariko ubuzima busanzwe urabizi ko ufata hano ugafata na hano. By the way nuko uzashaka uburyo biriya bintu mbikanaliza namaze kubona management ari byo tukirimo kuvugana. Nkora na naturopathy ni ubuvuzi bwibanda ku gukoresha umwimerere. Umwimerere ni ukuvuga ngo naturopathy ni n'ubuvuzi nyine bwibanda ku gukoresha umwimerere. Buriya nta muntu wakagombye kuba ajya kwa muganga cyane
kwa muganga wajyayo kubw'impanuka, wajyayo ugiye kubyara, wajyayo ugiye gufata inkingo ziriya bashyiraho, wajyayo ari ikibazo gikomeye. Ariko ngo malariya, ngo uducurane, ngo utuntu twa plastique n'uduki wapi. Ugomba gukora ku buryo uba uri safe ahantu hose, mu muhogo hameze neza kuva ku musatsi kugera ku birenge. Buriya no muri kiriya gikapu cyanjye harimo ibyo bita power mats. Power mats ni udukoresha abo bankurikira ku rubuga bashaka kuza kubirebaho, tuntu ukandagiraho ukagenda wivura. Ndaje bisobanura neza ukuntu wabaye umuganga n'itangazamakuru. Uri umubyeyi, urubatse, uri just imagine. Ndi umubyeyi nyine w'abana kandi benshi barahari, abana barahari. Umuntu akubonye urabona makeup bigufata igihe kingana gute kugira ngo ushyireho makeup? Iminota 5. Iminota 5 gusa? Ntabwo irenga. Wenda ushyizemo no gukaraba bishobora gufata hagati ya 20 na 30. Wenda mvuze ngo hari ahantu ngiye umva ni papa wi nkaba nciyeho. Mu bukobwa bwawe bwo byari bimeze bite bwo? Sha njye se nigeze ngira ubukobwa? Ariko sha urahemuka. Orfe utaza kumvugisha kare ko mfite umuhungu nsumba tugendana mu nzira bakavuga ngo reba kiriya gishuga mami wana ngo kifunze kariya kana, kandi ari umwana wawe. Kandi ari umuhungu wanjye kuko ni nawe unankorera ibintu byinshi nkora nshyira kuri channel yanjye ya YouTube. Iyo turi kumwe rero nta muntu nshaka gupfa kubwira ko n'umwana wanjye. Abantu benshi nyine ntabwo mba mfite uwo ngomba gusobanurira ngo ninde, ariko tuba turi kumwe ukabona ko ari abantu babiri b'abajama bari kumwe, urumva. Mfite umwana uri muri 20 na imfura yanjye. Urumva rero icyo gihe cyo kugira umukobwa ntabyo nzi. Ntabyo nzi. Ejo nibwo ndimo gusoma mfite igitabo cyitwa nkunda gufata nkahita ngenda l'esprit positif. Icyo witwa ndedi keretse ni munyibutsa bura mfite n'akantu ka trou de mémoire kwibagirwa. Nari ndimo ndeba kuko hari ukuntu ufata igitabo ugakuramo chapitre ukavuga ngiye kuyisoma. Rero harimo chapitre y'ibijyanye n'ukuntu umuntu akura kwinjira mu zabukuru kwa. Harimo utuntu twiza basobanura uburyo buri abagore bagira adolescence ebyiri. Navuze adolescence ebyiri. Reka twigire mu kintu bita inkuru, icyo bita inkuru mamo cyangwa true story. Ugiye kutunyuriramo mu bukobwa bwawe. Mu bukobwa nabwiye ko ntabwo nigeze. Utubwire iyo adolescence ebyiri ukuntu ku gitsina gore ku buryo ukoramo. Njyewe ntabwo navuga ngo nta bukobwa wigeze ugiraho ubwo ngubwo. Ntabwo mbo umukobwa. Uraza kubidusobanurira. Ubundi kuba umukobwa njyewe ukuntu mbifata. Kuba umukobwa ni cya gihe ukirangiza segonderi cyangwa se nushaka utarayirangiza uri muri troncome ufate uba ushobora kwibonera nk'ibihumbi byawe 2 ubashe kwigurira amavuta yo kwisiga, sibyo? Ubashe kuva ahantu ujya ahandi, se usohoke ugira umuntu mushaka kuba mwagendana uvuge iyi ni kompanyi yanjye tujyanye aha, donc winjoying ubuto bwawe. Ntabwo ubwo nabwigeze. Ntabwo nigeze mvugira kuko à 16 ans j'étais enceinte. Urumva ni c'est un vide. Navuga ko ni ikisimu cyicukuye muri njye na n'uyu munsi. Kandi ubwo icyo gihe nari ndi muri troncome kuko icyo gihe nigaga ku kigo cyari kirimo troncome nyine. Ahandi hose barayikuyeho ariko nge nigaga mu kigo cyari cyarayishyizeho uwa mbere n'uwa kabiri uba ugomba kuyiga ari nka année préparatoire ukafatira section mu wa 3 kuko nge nize mbere ya jenoside yakorewe abatutsi. 94 rero ahantu henshi troncome bari baramaze kuyikuraho muri bita reforme, tukiga tukageza 8e ko nge ndi mu bagarukirije na 7e n'iki, ariko mukagenda mugafata mugahita mwinjira muri segonderi mufata na section. Ariko ngi ikigo nigagaho cyari cyarabyanze ko cyari ikigo cya tekinike nize muri Eto Kicukiro.
noneho ubwo ni ukuvuga ngo aho muri tronkome deja niho ibyo ngibyo byabereye kuko ni ibintu ntari nabasha gusobanura neza, ni ibintu ngifite ipfunwe ryo kuvuga, ni ibintu ntangira kuvuga nkumva mbuza amarira nayo nkumva ari hafi kuza, ariko nkavuga ntatagira unshishamo ijisho. Urumva ku myaka 16 nanjye ubwanjye nari ntarimenya, gusa wavuga ngo nabaye umukobwa wo kwande. Reka tureke imyaka 16 wari ukiri mutoya, byaje bite ibyo bintu? Byaje bite? Orfe mu banyamakuru bose naciye imbere ni wowe ubashije kunjyana muri iyi suje. Ndagira ngo tunyuriremo gusa aho wenda aho gatoya ubifunguke umutima tubwire nta kibazo. Ntabwo tujye koza uburyo watewemo iyo nda, ariko ari uburyo wahuyemo n'umuntu byageze ku myaka 16 wari ukiri mutoya. Mbabarira. Nta kibazo shaye, nta kibazo tubwire. Just imagine. Umva urabona hari imyaka umuntu yakwita imyaka y'ubugoryi, imyaka y'uburofa, imyaka umwana batarimenya, imyaka umwana batarisobanukirwa, ukumva kuko nta nubwo wumva ngo reka ngo nkubwire. Urabona ko abantu bakunda kuvuga ngo sex ngo iraryoha, ngo ibiki n'ibiki, ukumva abantu babisariyemo, cyangwa se abana bo ngubu sinzi n'ukuntu bariririmba ngo kumva ngo bafite ubushyuhe. Ibyo abantu bita ubushyuhe icyo gihe sinzi niba nariko nari no kubyita wapi. Ni wa muntu mukundana, kuko ngiye deja 14 nari narafashwe ku ngufu. Warafashwe ku ngufu kuri 14 kuri 16 imyaka 14 nafashwe ku ngufu n'umuntu twari duturanye gutya. Byagenze gute? Yaradushuze turi utwana twinshi turimo dukina mu muhanda, atwinjiza iwe mu nzu. Umva ibi bisekwa nk'ibyiza. Uzi ko nari ntarajya no mu mihango. Kumwe urabona famiye nabagamo narerwaga kwa nyogokuru. Oh my god. Pardon. Noneho kumwe umukobwa wenda sinzi ngewe, abandi nabonaga ku ishuri bavuga ngo abakobwa ngo bagiye mu mihango, ngo babahaye ngo imipira ngo bizirike ku kibuno ngo babihisha. Icyo gihe icyo bita education sexuelle hano mu Rwanda cyari nul, kuko na mwarimu yatangiraga kwigisha isomo bitaga moral, ukabona abahungu batangirira gusekera mu nguni yo hepfo. Twiganaga n'abahungu bakuru, nge nize kuri rino shuri riteganye na primaire na presidence, ni primaire ya Kaciri riteganye na presidence. Hari rero twabaga twigana n'abana bo muri Croix Rouge no muri SOS, baga biga barakuze, baragize impamvu zatumaga batinda mu mashuri. Tugasanga twigana n'abahungu bakuru baturuta imyaka, babandi iyo arimo kuganira na mwarimu ubona ari nk'abakopine. Rero abarimu babaga batwigisha nabo hari igihe hazagamo nk'abarimu b'abastajiyere, cyangwa se hakazamo abarimu nabo bakiri batoya, yatangira kwigisha ibyo bintu ukabona batangira guseka akikanga, nawe agahitamo kutanabivuga. Hari abarimu batabivugaga nyine, cyangwa se banabivuga bakabica ku ruhande ukuntu. Noneho ngewe icyo gihe nari ntaramenya ngo bivahe bijyahe. Kandi nashobora no kubaza mama wanjye ngo kujya mu mihango ni gute. Ndabyibuka nagiye mu mihango maze gufatwa ku ngufu, ariko buriya twajya tubyita ku ngufura ni uguhohotera. Kuko uwo muntu yarambwiye ngo muze mu nzu, ngo muze ngo mbagurire bombo. Turagenda turicara, njye n'utwana n'ubu ndatwibuka nabo bamwe barakuze. Hanyuma sinzi ahantu yakuye bombo, barazibaha kuko bari bari munsi yanjye. Twari nka 3 cyangwa 4. Barasohoka, nje arambwa ngo nimbe, ndetse ngo wowe ngo byihore ngo nkugure fanta, ngo we ntago warya bombo nk'abana. Mva ni nk'icyubahiro amaye. Fanta niba yarayigarukanye, niba byaragenze gute, nje nashidutse ibintu arimo abikora mu buzima bwanjye. Umwana warerewe kwa nyirakuru, utazi uko abagore n'abagabo bahuza ibintu, nisanga ndimo kuva. Nawe yarabyumvise ibyo akoze, ariko sinzi pe. Nyuma yaho naje kumenya ko hari abandi yabikoreye,
nyuma yaho nza kumenya ko n'ubu njya nkurikirana amakuru ye. Hari ubwo ndimo kuvugana n'umuntu umwe umuzi, ndamubaza amakuru ki se y'akana akarambwira ngo uriya ngo ni kwa kundi nyine nawe ntiyarwubatse. Hanyuma ndamubaza se none se kuki atarwubatse, ngo ntabwo namenya ibintu bye bya cyane wana. None se bimeze bite? Ngo mba nshaka gukurikirana amakuru ye, kuko urumva umuntu byagenze gutyo nta gusaba imbabazi kandi muhura buri munsi. Ko nyuma yaho nahuye nawe arambwira ngo ubundi se ngo ari kuzatura nk'umusozi. Just imagine. Ubwo nyine ariko se bino bintu kweri. Noneho umuntu arambwira ati n'ubundi ariko n'ubundi n'ubu ngubu ukuntu ameze, urumva ni umusaza, urumva icyo gihe yandushaga imyaka myinshi, nabwo numva arambwira ati n'ubundi n'ubuzima abamo ntabwo yigeze arwubaka ngo ruhame, n'ubundi yibera muri utwo twana, ni hejuru ya 20-25, nta kurenga aho ngaho. Ngira ngo hari ukuntu baba barabimurangiyemo umuti, ariko tu uriya simbizi. Imana bajya bavanga Imana irahana cyangwa igira ukuntu iryoza abantu ibintu bakoze, simbizi. Bon, 16 ans nyine bingendekeye gutyo, nabyaye nujuje 17 mfite umwana. Ariko ukiri aho ngaho kuri gufatwa kwawe ku ngufu, uyu munsi umuntu uri gukurikire ikiganiro kwirebe ashobora kuba afite ikibazo runaka, wenda nawe bikaba byaramubayeho, wenda akaba afite indi trauma runaka, ariko uyu munsi ushobora kuza kumufasha. Nyuma yo gufatwa ku ngufu ni iki mu rugo warivuze? Mu rugo ntabwo nabihingutse. Kuntu nabibayemo, hari umuzungukazi twari duturanye w'umudagekazi, yari umuvolontaire wa Croix Rouge. Malheureusement ntabwo nigeze mbasha kumenya irengero rye, kuko mbere ya muri 1994 nyine bahise bajya iwabo, niwe nagenda bibwira au contraire, kuko navugaga nti buriya we yanyumva ugereranyije na mama. We yanyumva ndabimubwira arambwira ati uwo muntu se muri kuvugana? Ndavuga ntabwo nanamuhinguka imbere, urumva se najya kumubwira iki? Noneho niwe wampaye therapy, arambwira ati genda wandike nk'umwandikira, cyangwa se wandike nk'uri kumuregera undi muntu, wandike ibyo wumva byose bikuri mu mutima, hanyuma ubibika ahantu. Uzajya ugenda wandika, hanyuma nkajya nsubirayo. Niwe wamvuye ampa ibinini, akajyamo n'amazi ntibuka ngo nayarabaga ari iki yo koga. Yarampemukiye uwo muntu kuko narashwanyutse pe. Ariko iwacu abakobwa buriya n'abagore duteye ukuntu. Ushobora kwiherera ukatandukanya amaguru, ariko haba hari umuntu uri kukureba ukayegeranya ntiyagere numenya n'icyabaye. Nuko nguko urumva ni kwa kundi ubana n'ababyeyi, nabanaga na mama nawe kwa mama we na bose baba kwa nyirakuru. Ni story ndende man, ni story ndende. Hahandi nari kubabwira kubera ko byari kenshi, byari ibintu byinshi. Ubwo ni ukuvuga ngo ababyeyi bajye baganiriza abana, cyangwa se n'udashobora no kumuganiriza nibura umutega amatwi. Hari ibintu byinshi nari mfite byandwaniragamo, nirirwaga mburanya mama papa bahe, papa ninde. Uwo munsi nabibajije ngakubitwa, ko mama yambyariye iwabo, cyangwa se ngiye yambwiye ko ngo yahaje antwite yananiwe kugumana n'umugabo. Aracyariho mama yapfuye muri 19. Yapfuye muri 19, kandi ubwo ibyo nyine byambayeho agihari mu mezi yabanziriza yuko apfa. Ni ibintu birebire, urumva ntabwo nari kujya kubwira mama ngo byangendekeye uku, sibyo? Ahubwo mpitamo kuko uwo muzungu nkubwiye yaratuvuraga, yavuraga abantu abafite ibibazo by'ibisebe, abandi akabavura. Noneho ngezeyo ntabwo nari nakamenya igifaransa neza, ariko nirwanagaho ndamusobanurira, mucira n'amarenga ashoboka. Ubwo nge ntiyamvurira aho yavuriraga abandi, ko yatuvuriraga ahantu gutya iwe mu gikari, anjyana mu cyumba arambaza neza, hanyuma ngenda mbinyuramo nyine kwandika. Le type twaje guhuranga nyuma y'ukwezi, ndambwira ariko ibintu wankoreye urabizi, ibintu nagukoreye se ngo wari kuzatura nk'umusozi, wari kuzabaho batabigukoreye.
ubwo se umuntu nk'uwo wamusubiza iki ariko ntabwo ari we waje kuntera inda nayitewe n'undi we twari inshuti. Mubwiza iyo urebye ku myaka 14 hagati hari ibindi myaka ibiri ukaba ugere ku umwe cyangwa ugere ku 16 harimo ibintu byari byose ntibyakoroye wabashije gutambuka muri ibyo ku buryo ugera ku myaka 16 ugahita usama uvuye no mu bindi bintu nk'ibyo ibyo bintu byakirute kuri wumvaga bimeze bite? Umwana asabaza iki? Niyo mpamvu buriya nashimira leta y'u Rwanda ivuga iti munsi ya 18 umuntu nagira gutya kegereza umwana bikamenyekana ajya bihanirwa. Nta kintu na kimwe nuko namenye ko mfite inda iri nko muri 4-5 sibyo narabonye yuko ahubwo nge narishimiye ko imihango nayibuze kuko numvaga injena sibyo numvaga injena numvaga ntishimira igihe cy'imihango nyibuze nta muntu n'umwe nari nzi ngo namubaza ngo bimeze uku cyangwa se byangendekeye uko ahubwo nahise ntekereza ndavuga ngo nagende n'ubundi yanjyaga kahiyumvire nyuma nibwo namenye ko ibyo ndimo ninda kumbi narasamye sibyo ku ishuri sinaba ngisubiye menye ko ibyambaye hari ugusama kuko natangiye kubyibuha abakecuru baba babibona batangira kunkeka noneho n'ishuri ubwo mba ndaretse mu gukomeza rero kugenda gutya nza guhura n'igitabo cyamfashije cyane kuko urankunda buriya babyumvise rero kubera icyo gihe wari mu nari ndi mu wa kabiri segonderi mu isa 16 ukiri muri primaire uwo ni umwaka icyo gihe igitabo cyitwa sexualité maternité soins de l'enfant noneho nkajya mbona ukuntu akana kaba kameze mu nda uko inda ifata ibyo byose nabisomye deja mfite inda uko umuntu yitegura kubyara uko iki gitabo nta nubwo nzi ahantu cyaje kujya ariko cyari igitabo wumve ko cyari riche bya bindi nyine byose ntari kuzamenya mbwiwe n'undi muntu ntabwo nibuka umuntu wakimpaye birashoboka ko ari umuntu ntabwo nibuka neza ngo nari naragikwiye gusa nari ngifite sexualité maternité soins de l'enfant ngifite nkajya ari cyo nzajya nsoma muri kiriya gihe cyo gutwita ndinda mbyara igitabo ngifite ku buryo nagiye kubyara hafi ibintu byose mbizi nzi ibyo ndimo noneho namaze kumenya ibyo ndimo ariko still kwa kuba ubwo maze kubyara nkava buriya nuriya wari urimo sha kubera iki njya mbona abantu babyaye ukabona afite umwana umwe ukabona afite umwana umwe ukabona agira nk'imyaka 5 nkavuga buriya umuntu udafite umugabo ntabwo yabyara kabiri gute se jenoside birabaye ngo irangire mba ndongeye mbyaye uwundi ni ibiki ku myaka ingahe icyo gihugu ni wa wundi wa mwaka n'ubundi ariko ku myaka 16 ukimara kubyara wari mutoya uruhinja nawe rikavuga ko nawe ari mutoya ibyo bintu n'igitabo wenda cyabigufashijemo ariko si ibyo bintu uyu munsi iyo ubyibutse ni iki cyiza mu mutwe wawe munsi se wabitindaho se ubundi sinzi ukuntu wenda nabivuga njye nkunda kubaho none kurusha gutinda mu bya kera byararangiye nyine byarabeze ko ntazabisubiza inyuma byarabaye nyine nese navuga ngo ubundi ahubwo ikintu iyo mbitekerejeho mpita numva mfite umutwaro ukomeye nko kwibaza ngo byari muri za 90 c'était des années 90 turi muri des années 2000 harimo haraba la même chose nka bya bindi byambagaho tukibwirwa ngo umwana aca mu mukondo ntago wumva ubuze ukuntu bigira ukavuga kuki biguma gutyo ariko byinshi nkabishinja njyewe bishinja cyane idini. Kubera iki dini rero? Kubera iki dini? Idini niryo riha abantu inyigisho mu by'ukuri atari zo bakeneye.
ndumva mbaye intéressé kumva ibintu neza. Intéressé. Non, Tu vas être intéressé et surtout intéressé, plus intéressé. Idini, heureusement ubu batubwiye bati abana bo munsi y'imyaka 12 ntibajye mu nsengero. Ni ukuvuga ngo umuntu aravuka, sibyo? Umuntu aravuka akaza hano ku isi, ujya wumva bakubwira ngo umwana ni umuziranenge. Buriya deja umuntu ni roho. Umuntu ntabwo ari inyama n'amaraso, umuntu ni roho. None iyo roho iba ari inziranenge iyo ikivuka. Iba ari pure. Iba ifite, donc umwana ntacyo atinya, umwana ntacyo yikanga, umwana ntabwo agira ikizinga, donc aba ari aho ngaho ari umuziranenge. Yamara kuvuka bagahita batangira gusepara abavutse mu ngo zasezeranye, bakagira ukuntu babatereta. Bavutse mu buryo butaciye mu mucyo, nabo bakagira ukuntu babatereta. Tayari tugahita dutangira kugira urwikekwe. Uyu bakamubatiza, uyu ntibamubatize. Yaba ari uwo babatije, baba bamuhemukiye kuko baba bamujyanye mu bintu bijyanye n'imyemerere kandi akiri uruhinja. Aho ngaho baravuga ngo yemererwa n'ababyeyi, adafite guhitamo. Yaba n'uwo batabatije, yakuze agasanga atabatijwe, ahita atangira kumva hari icyo atujuje, akumva atangiye kwicira urubanza. Noneho mu kanya bagatangira kumwigisha gatigisimu. Bagatangira kumwigisha gatigisimu. Kandi wakurikira neza, ugasanga iriya gatigisimu bamushyiramo nta kintu mu by'ukuri imumarira. Ahubwo igihe kizagera, nyamara gukura, wenda atari yanakura cyane ko nkanjye ibyo byambayeho ntari nakura neza, ariko atakiri wa mwana bafatira ngo atagwa mu ziko, atakiri wa mwana babuza gukora mu birahure ngo bitamujomba, ari wa mwana usigaye yiyambarira agahita yiciraho. Ibya bindi bamwigishije byose azahita ashobora kubica amazi, sibyo? Urumva aramufasha umujyana mu bintu, noneho igihe kirageze agiye kwihitiramo. Ntabwo wicenga umusobanurire umubiri we ukora gute. Ntabwo wicenga umusobanurire kubera iki agomba gukora gutya, agakora gutya, agakora gutya. Ahubwo utangiye kumubwira gusa amasengesho, sibyo? Noneho hari abantu, nimvuga kuri ibi bintu by'idini, abantu baze kunyumva neza, abantu bahita bavuga ngo kandi biri kuvuga biriya ngo burasa ku bakirisitu, ngo abayisilamu ngo ntabwo ujya ubara. Abayisilamu bugira uko bagenda, bagira uko bagenda, bakagira ibyabo ngo by'abasuni n'abashiya, urumva? Kandi igitabo cyabo sinagisomye cyane ngo wese wajya kuvuga ibyo utahazi. Ariko abakirisitu babamo ngo abafarizayo, ngo n'abasadukayo, umva ngo n'abagorozi, haje ngo n'abasatuzi. Abasatuzi abo bameze bate none aho ngaho? Abasatuzi urumva ngo amaherezo hazaza kuseka, amaherezo hazaza n'abapfumukayo, hazaza n'abasubizayo, hazaza n'abagarukayo, hazaza n'abajyanayo. Ni ibintu bivangavanze biri aho ngaho, byigisha ibintu byinshi, tukagenda tukamera nk'abataye umutwe. Uzabibona, uzajya kubona ubone abana b'abasore, abakobwa, abasore n'inkumi, aho kugira ngo barwane ishyaka batekereza ejo hazaza, barwanira ishyaka kujya kuririmba mu makorari, bajya kujya gute. Noneho ubwenge bwacu bwose bwibereye muri biriya bintu. Ubona ari ikintu cyahungabanya buriya ku rubyiruko iyo bari mu bintu nk'ibi. Birabihungabanya nyine, birabihungabanya kuko umwanya bagatekereje iterambere, baba bari muri biriya. Noneho babandi birirwa babidushoramo, baba bari mu gukora ibyo bazagaruka kutugurishaho. Noneho ibyo narindi kukubwira ni ukuvuga ngo idini impamvu wenda njyewe mpita ndibona muri iyi cycle y'ubuzima butugora niki, sibyo? Bo iyo umwana kivuka cyangwa se atangiye kumenya ubwenge, niyo bamujyana ku kiliziya baragaruka bakamusobanura. Nigeze mbona ka video umumama arimo kubwira umwana ati uramenye ziriya nshuti imaginaire ntabwo zibaho. Nkuko usubiramo bya geography, wari wabona Astre wowe? Wari wabona Mars? Wigeze ubona Venus? Pluton warayibonye? Uko utabibonye ukabyakira ko babikubwiye, bari nakuvuga ufata biriya by'idini, sibyo? Noneho usubize ukurikije ibyo bakubwiye. Ariko attention kwemera ngo umuntu ngo uzana amafaranga ngo
umuntu ngo wakubambiwe amateka arahari agaragaza ko uwo muntu yabambwe koko ariko guhita wemera ko yakubambiwe ko ari buza atansiyo njyewe njya kukwishyurira amafaranga niyushya akuye ubwo wizera ikigo ngo hagati aho muhiza twebwe nyine umva njyewe ntagaruka ko ntizera imana nizera imana pe ni nayo mpamvu njya kuvura umuntu hari n'abantu navuye mu gihe cya korona twabuze ukuntu twohereza imiti nkamubwira wowe bigenza utya na gutya na gutya na gutya kandi uze gusenga agatangara bigakoreka kandi nkamubwira wowe usengera he akambwira nujya gufata umuti umeze gutya na gutya kuko ni ibintu umuntu aba agenda akagura nujya gufata umuti umeze gutya na gutya wanze usenge sibyo akagenda agahita ambwira ati gusenga se urabyemera none se njye wenda sinsenga sibyo mfite uburyo nemera ko ibintu byanjye byose bikoreka ntiriwe mbisabiriza kuko ni imbaraga y'ijambo nkabibwira bigakora sibyo we rero wemera gusenga usenga akanyandikira akambwira ati nakize sibyo abana bacu aho ngaho nari ndimo kukubwirira twangirikira ni ukuvuga ngo uvu kuri innocent uvu kuri innocent watangira kwinjira muri kiriya kintu kimeze nk'idini ubwenge bugahita bumera nk'ubupfundikiye ubwenge bwamara kwipfundikira bagatangira kuguha inkuru zibyutsa amarangamutima Moyize yambukije abisirayeli inyanja itukura gutya na gutya noneho nujya mu bayahudi abayuda nyine bariya juif cyangwa jews uzasanga bafite uburyo bajyana ibintu byabo kuko ni umuco wabo nuva muri bari abanyaburayi bimutse bavuye mu bwongereza mu burayi bwose bambe bakajya muri ziriya zaho zari 13 colonies anglaises zaje guhinduka USA uzasanga hari uburyo bizera imana n'uburyo bayijyana muri business yabo donc bikabakorera iyo uyigaruye hano muri Afurika kubera ko mu by'ukuri umuco wacu uraza uhabane nabyo nuhabana nabyo turakora ibintu mu by'ukuri bitaturimo dutangire turamye ibyo tutazi dutangire dufate ibintu tugenda tuvanga ibyari ibyacu tubite ubifashe yitwa umunyamafuti yitwa umunyacyane noneho kugira ngo bizagukorere bizakugora ni hahandi bazakubwira ngo gusambana ni icyaha ugahita uvuga yewe nta n'ubwo ngomba gusoma kandi ndamutse musomye naba nkoze icyaha mu kanya bagahagarara munsi y'igiti byaza kugeza mu masaa 3 z'ijoro bafunze inguni gato gusa umuhungu n'umukobwa bacikwa gusa kuko ntabwo bigize babipanga ntabwo bigize bateganya yuko ibyo bintu bishobora kuba ntabwo bigize banateganya ko bagomba kwirinda bagashiduka babikoze tayarindika bigiyemo baguye mu cyaha icyaha noneho na cya kintu cyo kuvuga ngo ukuyemo inda abakoze icyaha baraba barabyicariye muri za 70 za 70 ingahe basanga nibura kugira ngo babashe kugira ukuntu babitangira mbere y'amezi 3 hari ukuntu babigenza uburaje umbwire ngo nshikiye gukuramo inda none saho kugira ngo byara abana bo kubona amakuba wowe kabyarawe uzi kwicara kwinjira muri za 40 ukirira ubuzima wakuriyemo nakuriye mu buzima bubi orfe hari abantu mbona bavuga ariko ibyanjye reka membereze nzabishyira mu gitabo nakuriye mu buzima kankwerekaho gato uzi kugira ngo ubone ikiro cya pate jaune kuba ugomba gukora ibirometero 7 n'amaguru ukongera ukagaruka bya birometero 7 uvuye kuzana ikiro cya pate jaune ubikurayo bijyana ariko imana ni nziza kabisa imana yaje kutugaburira turarya we imana yaratugaburiye turarya nubwo nshobora kubivuga gutya imana se urayemera urashaka ko nyemera nkawe ariko njye ndayemera mfite uburyo nyemera bwanjye iyo uvuze ngo ufite uburyo wemeramo imana wemera mu bihe ntabwo nyemera nkaho ari imana iri mu bicu hari hejuru ngiye guhamagara runaka imana iri muri njye ni imana ibasha gukora ibitangaza ikabikorera muri njye nkanabibona
nkabibona gutya nkavuga ngo okay bya bindi burya birashoboka. bivuze ko birasa nk'abantu bajya ku misozi gusenga cyangwa mu mazi ukabona abandi bagiye mu butayu abandi bagiye kumva ngo n'inyamaswa ziranabarya bamwe na bamwe buriya ni ukutamenya cyangwa ikibi cyabo ni kimwe. Ikibi cyabo ni uko ashaka kugenda abanje gushaka ishene y'abandi ngo bagende bajyaneyo bagende mu kigare. Ninde wabwiye ko igihe Bibiliya ntabwo nyemera nk'ukuri kutayegayezwa kuko Bibiliya ni inyandiko zagiye zikurwa ahantu hatandukanye ku buryo hari version original ziri ku mabuye muri za piramide. Iriya nkuru y'umugabo ujya gusenga ahantu ku musozi akabona igihuru cyangwa umuriro irahari. ari we Mose buriya. Ubwo baje kumwita Mose nyine ni amazina bagira iki bagiye babaha, ni nk'uko bazakubwira hari uwitwa Imhotep bahinduye bamuhindurira izina, ibintu nitubijyamo byakabaye bisaba reference cyangwa iki. Ariko reka twivugire kuri ako ngako waruvuze ko abantu bajya gusengera ku musozi. Igihe Mose yari ari ku musozi akabona igihuru cyaka, yari ari kumwe n'andi cyaka ntigishye ntikigurumane. Yesu ko yabwirije abantu ku musozi bakaza bakahamusanga, ariko igihe kikagera akabitarura akigira hirya, yajyanyeyo n'andi. Yari wenyine niyo byabanga ngombwa, naho bavuga ngo yageragerejwe mu butayu yari wenyine. Bisobanuye iki rero? Iriya ni meditation, sibyo? Ni igihe buri muntu wese akeneye kujya ku musozi, ariko si ukujya kuvugirizaho induru, si ukujya kujyanaho ingoma ngo ukome akaruru, kuko urumva nujya ku musozi ugafata ingoma ukayivugiriza ku musozi ntabwo uzumvwa n'umusozi umwe. Imisozi yose ikikije aho ngaho izumva ryajwe, urimo uraderanje abandi, sibyo? Ariko kuba wafata umwanya ukavuga uti ngiye kujya gusengera ahantu hanjye nyine mu butayu, mu buvumo, bitewe, sibyo? Nge ndabyemera kuko ubwo we byita gusenga, ariko nge ndamutse ngeyo nabyita meditation. Nanjye iyo ndayemera kuko hari ibintu nemera bijyanye no kwiyuhagira. Buriya abantu benshi twiyuhagira amazi, twiyuhagirisha amazi, ariko buriya ushobora no kwiyuhagirisha umuyaga. Iyo uhagaze ahantu ku gasongero k'umusozi, biterwa n'ahantu utuye, izo bita vent de mousson zigaturuka mu nyanja, noneho ugatega amaboko. Buri ushatse ntiwakwirirwa ujya koga. None se umwanda ukakuvaho? Njya niyuhagira umuriro ngewe. Ubu biragutangaje nabyo. Njya nkora bain de feu, narayipostinze. Umuyaga ushobora koza umuntu. Umuyaga urakoza. Umuriro ukoza umuntu. Umuriro ukoza umuntu. Ibi bintu bisobanura. Ntabwo nari nkazi none. Ndavamo hano direct njye. None reka nkubaze. Abanyarwanda ba kera kuzi ko batambaraga imyenda ihambaye. Utekereza ko umunyarwanda wa none muramutse umwambitse uruhu rw'itungo yamara kangahe atarapfa, akanaba mu buzima butagira izi nkuta nazo ubu ngubu wakwambika ubusa akagushyira hano ngo abafite aya matara nta kibazo wagira. Wamara n'iminsi myinshi wambaye ubusa. Hari abazungu bitwa abanudiste batajya bambara iyo bari mu nzu zabo no mu majardin yabo, bo bakuramo imyenda yose, bakunda ngo n'abanaturaliste. Ariko ibyo babyikora kuko baba bafite izo nkuta, bakagira n'ayo matara n'izo za climatisation, biriya bituma nyine ahakonje hashyuha cyangwa hashyushye hagakonja, sibyo? Uransobanurira gute ukuntu abantu babaga bari mu nzu z'ibyatsi kuva hasi kugera hejuru, sibyo? Babagaho batajya bicwa n'imbeho ngo ibice, bakizwaga n'umuriro. Uwo muriro abakoroni baje bakazimya hano, batwishe bwa kabiri, badukoreye ikintu kibi cyane. Ubundi buri muntu yakabaye agira igihe cyo gucana umuriro. Hari umumama umwe, ntabwo nibuka neza amazina, bamwita Mama Vicky. Tous les samedis aracana, agira igicaniro iwe, akicara imbere y'umuriro se hafi y'umuriro. Ahubwo nanjye mba mpara kenshi na kenshi, nuko rimwe na rimwe mba ndiyo.
hanyuma umuriro ukagufasha gute umuriro none se umuriro badukangishije ngo uzadutwika utawufite we wabaho muri wowe icyo bita energie vitale utayifite wapfa ni ukuvuga ngo mu bintu bikubeshejeho umubiri wawe ugizwe nabyo n'umuriro urimo kimwe n'amazi ikindi n'ubutaka ikindi n'umwuka wawe umuriro urimo uzi ko rero ibyo ngibyo batubwira ko ari ukubitubeshya rero ko umuriro uzatwika abantu ariko reka tugarukire kuri aka ariko ubundi abantu batagize ubwoba umuyaga ukuntu woza abantu wanga umuyaga ariko wikanze umuyaga wuza umuntu nabigusobanuriye ko utega amaboko umwanda ukavaho umwanda ukakuvaho ugapiga sitira mu gitondo ugahita wigendera mana yanjye ubwo ni ukuvuga ngo uba wanoze muri icyo kiyaga sibyo kuko icyo gihe uba wageze urabona nk'abantu bajya igisenyi gufata umwuka ku mazi baba bakoze natation hanyuma nimugoroba bakicara ahantu hashobora gutuma ya miyaga ituruka mu mazi mu kiyaga mu nyanja se hafi y'umugezi sinzi biki kuri pisine uriya muyaga ntabwo uba ukiri umuyaga gusa uba ufitemo iyindi energie nyine kuko ibyaremwe byose reka turisanzure turi mu isanzure natwe turi part of the nature, part of the universe hanyuma umuyaga uko ugenda ukuzaho ukagupirifiya nyine n'umuriro nuko rero urawegera ukawunyuraho ukawubyiniraho wabonaga ko babyinaga bazenguruka umuriro noneho bariya nabo bati baterekereye bacanye umuriro bagiye mu miterekero kubera iki bo ikintu bagombaga kudukora ni ukubanza kudukura kuri za soko zose zitubyarira ubuzima zirimo ubwo bwigisha kubwira abana kubasobanurira ubuzima ni iki bigenda gutya umuriro hari ubundi aha ngaha twahageze dute reka tujye muri basaza yacu y'uyu munsi na mugwiza basaza yacu urumva ikibazo rimwe ukagisubiza mu masegonda 10 nkungu iki urumva ikibazo rimwe ukagisubiza mu masegonda 10 twagiye ikibazo wacyumva rimwe ugisubiza mu masegonda 10 none byananira nta kibazo ngambwira uramutse usanze warizeye Imana itarigeze ibaho wakora iki ntacyo nakora kuko none se ubundi ubwo niba narizeye Imana itarigeze ibaho ubwo nyine nta n'ikibazo mfitanye nayo ubwo nibyo nyine wakumamenya ko wahombye ukihangana uyu munsi uramutse ugiye gupfa usigaje amasegonda 40 uri kumwe n'umwana wawe ni iki kintu wasiga umubwiye 40 segonde ikintu nasiga amubwiye namubwira kubanza gushaka ubumenyi mbere yo gushaka amafaranga urakoze cyane yari basaza yacu y'uyu munsi nutwo twonyine se mana nawe rwose uziko ntuburi reka tuguje shaho utundi tuzagushyiraho utundi ngo akanyuma gusa yego alright ku kibuga cy'indege hari abapapa babiri umupapa wa mbere yagiye mu Butaliyani uwa kabiri ajya mu Bufaransa uwagiye imbere akoze impanuka uburinde watanze ndi kugerayo ngo iki ku kibuga cy'indege hari abapapa babiri umwe yagiye mu Butaliyani undi ajya mu Bufaransa ubwo bakoze impanuka uburinde watanze ndi kugerayo ntabwo abapapa babiri bajya babaho urakoze cyane yari basaza yacu reka tugushimire urakoze cyane alright yari Daily Play Direbe TV dukunda iyo mutureba see you ntibajye gukora subscribe